niyo gutangira time igihe muta muri gutega imitego mushaka ko ngwama igafata ubusa eyo uyu ni Riderman Riders igisumizi nkaba mbatumye muri Kigali Summer Fest izabera muri Camp Kigali izaba tariki 27 z'ukwa 7 muri uyu mwaka ntabwo nzaba ndigenye neza abandi kumwe nabandi bahanzi benshi b'abanyarwanda muzaze dutaramane twishimane amatike amaze kugera hanze umushobora gutangira kuyagura none ahanga kugira ngo imyanya itazabacika sano.